Yes, abakurikiranye neza TV mwese aho muri mbanje kubatera big up. Meze bo. Muri kumwe n'umunyamakuru wanyu niyo hijera mu kuba mishima mishiske MC the peace his. Tukaba tubabwira ngo ubanze mukore subscribe, share, comment, like. So tukaba twaje gusura umuntu mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa cyane muze kuri yo rwa nibiryaganira toza kugirana ehe ngo mukurikirane rero ibyo tujya kubakorera hari hano umeze bo Okay. Ahanturi nahawe tuje tugusanga eh nahange ibirimo nizanje ariko aho ndi ntago arahange wow murabona umuntu mujama ukiri mutoya numujama ubona ko hari cyo yagezeho uko yabigizeho nawe bigeraho ha bonny yo turakwakiriye mu kiganiro cyacu murakoze cyane wow gusa bonny wakurebora cyari muto ha Niko konde bo kiri muto ibintu koko nida koko nko bitubwiye sha n'ibyange tune byange naro narirenze ubundi narirenze ewa kusa nyine urebye wakanga abantu niki wakoresheje kongira ngo nurundi rubyiruko rubyumvira koko urabona ibyo ari byo byose nubwo ntarabikubaza kigaragara cyari mutoya nibiye banga wakoresheje kongira ngo be wagira kuri ibintu kongira ngo kangwe nurundi rubyiruko urabona urugiriko rwishi nta kazi rufite niki wagiye cyatumye ugera kuri ibintu kugira ngo nabo babimenye okay murakoze cyane gusa niho kana he mbigirana kare kose narirenze gusa ikibazo ni kimwe nuko umuntu wese urumva ko aho umuntu ari yagomba kuba yagatangiriye iyo urumva ko yagatangiye kubikiye bishoboka aho ushobora kuba byanze kundi mbasha no gukora nk'ihene cyangwa ingurube Monzaira ku 10 bya 20. Iyo uvuye kushaka ku basti gwera ku kibwana yera kikanapfa kongera ukishumbusha ikindi nacyo kikaboneka ukagenda uzamuka. Rero ni muri zira zose mera kuri gatoya akagenda akazamuka. Gusa yenda iyo ni virus iri mu bantu beshi ukumva ko byanze ko zenda bashaka ko kugira ngo atere imbere cyangwa ugiye kinakora bazahera kuri byinshi bishoboka. Ariko nta kundi nyine mu byihangano nyine urazamura kora ubundi nyine ibindi bikaza nyuma. Okay. Umva ko nawe wabishobora. Cyambere no gutinyuka nawe wabishobora. So turacyakomeje bonny. Nose bonny. Uracyari umusore cyangwa urubatse? Shayo na amisi ishize nanjye maze by'abandi bakoze kabisa nyine. Navuye mu cyiciro cy'inda bashyira. Wow. Si umva se? Urumva ko bonny hari aho yahereye ariko ari nabageze. Bonny turacyakubaza ese wahereye hehe ubugeze hehe nk'umuntu twaje gusura okay guhera aho nta handi nahereye mu kabande uze ngo nahereye mu kabande ngabageze umusozi gusa ariko nta birenze byinshi cyane yenda umuntu ahereye kuri bike nari mfite bishoboka bingeze aho ngaho uri kubona nawe nta kindi kase kiyo nabwo nabwo nahereye kuri ibi ngibi cyangwa kuri ibimeze uku nguku nyine nahereye kuri duke nari mfite nyine nkaba ngize kuri ibi ngibi uri kubona nawe cyangwa buri wese ari kwirebera nese bonny turabona ko kuko hari icyo wagezeho ntabwo ari ibintu byo kubeshya hari ibyo no guteganya kugeraho none se nkawe koko wagira iyihe nama urubyiruko ona rwiza ari rwishi kuko babigezeho ariko se ni iyihe nama wagira urubyiruko kugira ngo narwo rwiteze imbere kuko urabona abenshi
bandagaye ku mihanda sometimes ugasanga ni naho ibyo by'ubwenge biturutse bitewe nuko batigize babona imirimo bakora ariko umuntu tuvuga ngo afite ikintu ahugiyeho kurya bimurinda ibintu byinshi ese wowe wabagiye inama ngo babe bagiye icyo bakora nabo bakigeza gusa birumviye kanaye urubyiruko inama narujya nanjye nanigiriye inama ni ibintu bisanzwe gusa ahubwo ikibazo ni kimwe nuko buri muntu wese ashobora kumva ko ibyo dushobora kuba wamubwira yenda ari ukubimubwira kuko wenda hari aho ugeze ariko buriya nta muntu ugera ahagera buriya kuko buri wese ahora yifuza ngo bigende ku nguko umuntu arimwe agura igare bikavaho akagura moto akakumva ntibishoboka ngo ni gake ngo ntaharagera akumva yenda ngo ashaka kuzagenda yenda ngo atanyagirwa ari akakomeza akazamuka yibona imodoka agashaka ngo indege gusa ku cy'ingenzi nta kindi ni uko wenda umuntu wese yakumva yuko utwo afite dukeya cyangwa ku mbaraga afite zo imbaraga afite izo zose ashaka kuba yagira ahantu nawe ubwiwe atabasha kuba yakira gusa icya mbere ni ugukora ukirinda indonke nyinshi umuntu akirinda kwifuza cyane kuko biba kwifuza bitara kwiba buriya icy'ingenzi ni uko buri muntu wese ushobora gukora 200 ukazamuka ukagera ku 1000 ukagera kuri 2000 nanone ariko bityo ni uko wamunajinze bya mafaranga yakoreye akugeza ku bindi byinshi rero nta gashya kaba karimo icya mbere ni uko uba ahantu uri kumva ko byanze kunze ibyo urimo nyine ubihesha agaciro kuba ubirimo byonyine iyo atari ayawe wawu muramwumva kugira ngo bonny agere ku byo ageraho ni uko hari ibyishigomwa yabagira inama ngo kura amaboko mu mufuka ahubwo ukore nukora ibintu byose bizakunda so turacyakomeje bonny mu Rwanda ese ujya ukurikirana abastari bawe shaka abastari bawe rero si abastari bari mu byiciro byinshi okay like abahanzi abahanzi cyane mbumva rimwe na rimwe gusa ko sinjya nkunda kubera agaciro cyane njya mbumva bikarangira uko nguko ariko ntabwo njya nkunda kubera umwanya cyane ntabwo mbona uracyari umusore uracyari muto rwose ntabwo ntabwo yaberwa ibintu by'abahanzi ahubwo watubwire se mu Rwanda ni we muhanzi wa mbere ufana nuko byaterwa buriya hari abantu buriya bakunda mu njyana nyinshi ashobora kuba kubyanze ku nzenda ngo aho ushobora kuba byanze ku nzenda uriye indirimbo za hip hop cyangwa rap ubundi abatuyanze ku nzenda RnB biterwa n'umuntu buriya nkanjye akenshi na kenshi iyo ufunguye radiyo cyangwa ushaka kureba indirimbo ukunda gakondo buriya ukunda gakondo ndagakondo kabisa umuhanzi wa gakondo wemera cyane kurusha abandi ni wowe gusa ntago mbemera cyane kuko buri wese aba agiye afite yenda uko asa nk'aho abyumva cyangwa uko aririmba kandi agatanga mesaje bitewe n'icyo ashaka kuvugaho rero ngiye mvuga ngo uyu nguyu ntabwo harimo ngo bakarisa karasi iragerageza gatoya nka kera nka rugamba sipiriyane ajya iririmba kumva ko bifite akantu bifite umutsi kabisa wumva mu byaririmbamo mu harimo akantu kakuzanamo nawe ukumva ko ujya ukumvamo kakazamo neza kakazamo neza akenda harimo n'abandi benshi gusa nyine ngiye mbarondora byaterwa na buri ndirimbo agiyesa nk'ayibwira hantu wa nabavuga benshi kuko mvuze ngo uyu ngo ararenze ngo yankoreye ibintu byose nasa nk'aho byanze kunza aho ndi numvise ariko we ntagiye ikintu mbari kuko buri wese agiye arimba indirimbo ikangura ahantu nawe akarimba indi nayo ikamira uko nguko nyine yumva byagoye gusa ariko gakondo pe niyo nkunda cyane ariko abandi arimba ngo cyane indi nkunda nyine yumva nyumva nyine mbona ntasuka bavuga na bo ngo mbuni tutaguciye mu ijambo k'abantu mungana gutyo abenshi mamukunda zino njyana zadutse ubu ngubu zitari iza kera wowe ni iyihe mpamvu wisanze usanga ukunda gakondo kurusha iz'ubu ngubu ni iyihe mpamvu kandi urubyiruko rwinshi usanga rwikundira zino zigezweho buriya biterwa na kamere ya muntu buriya iteka bigaterwa n'aho umuntu yavukiye hamwe ushobora kuvuka bitewe na famili yiwe cyangwa bitewe n'uko umutima wabyumvamo akabona babyina gakondo nyine barashaya akabaye byakomeye hanyine wajya no kwiga ukiga ku kigo usanga abapoverezi yenda gakondo kandi ugasanga yenda n'ibindi yenda basa nk'aho byagize bagerageza ariko nimukumva nyine birakoye
tu kuva wenda ni nuko umuntu ho umutima wanjye yagerekeje ngiye kuvuga ngo nyine ngiringiri nyine ubumva ha ikibazo cyanoza cyamodani cyakizimbo zisanga zigezweho nyine baririmba basa nko ubungikanya bindi bungikanya bindi ndakumva nyine ntaswaga nyishimo umbe ngo ubira ko intereva nyine kubyumva cyane ariko gukunda umva ko nyine mbushaka ko yamaga nk'umwaka itegurwa ariko nkisohorwa ko kanya ukumva ko nyine bagendaga kumugemo basa nko bagikinwa hindura niyo mpamvu pe gusa ariko niyo kamere yanjye muri makeye niyo mpamvu nyine byanje ngo ngoko. Yes, sipo ni mwamwumvise ko no muntu ukunda ikintu bitaga gakondo kurusha ibindi byose. Turacyakomeje. Turacyakoze bwo. Se muri abasi hari nakaririmbo na kamwe kagakondo zi? Hari gakondo. Hari indirimbo basi gakondo zi? Okay, shaka kuba nzumva cyane. Ariko sinjyageza gusa nkaho nzifata mu mutwe cyane. Ariko ndagerageza ubwo ndagerageza izo ngeragezamo gusa nyine babihoye ubu ni bahoraye cyane motoda se nta na kamwe waririmbo gatoya nkere birumvikana buriya gusenda buri ndirimbo zakonde buriya ni mudu buriya na mudu burimo kwa indirimbo zirimo ko kama gitaro kumva ko ari nka gakondo ushaka kumva kumva ngo izuba rirarinze iriri yabashumba inkazi wacu ziratashye tubiri wiyo bari nyakura tabimuhira bari hantagura tibyo yo mu gahanga umunsi urashize nyine nyinshi pe nyinshi kuririmba nyine ko numufite impano ati nta birenze nuko gwena isinjya muri ibi ngibi gusa numvaga naza bikomeza cyane ariko nyine bigeze nyine byanga ko nyine ariko na bwose bwo kwenda byambuyemo nge nyine nka byumva nyine nka zumba ibitaramo runaka nyine nkagerageza nka byo ko nyine ajye umuntu nyine ujya mu kintu nyine gese nkaho kimukasaringisha ibindi byose just na byumvise urumva ko bonny urumva ko ufite ikintu bita impano si bonny ufite impano zingahe yaburiye biragukora ngo umuntu yisuzume kameti ufite impano izi n'izi ngizi ariko hari ibyo ugiye gukora abo basi se ya tubwire nk'ibyo wakoze abo basi mbere yuko wenda ucuruza gusa cyane ni kimwe ni uko yenda buri impano ya mbere yumvisemo buriya n'ubwo bijya bigeraho ibijyanye n'ubuzima buriya bigoranye ikintu cya mbere yumvisemo yenda ni ubuvuzi bw'amatungo kabera gusa namye ufite yenda nabino ukora ibi ngibi nkora mu buryo ya mutaje ko ngati inka yarwaye cyangwa ihene yarwaye rero ni nkuko ni nani kiri biri mu kuko cyambere n'ubuzima icyo kintu ko gufata imyaka runaka wiga ikintu runaka wangiza ukagitesha agaciro nabwo ni ikibazo iheza kuba narize gakondo akaba nari amasomo ntabwo ndimo dipure kabisa ariko kuba ndimo kuko nyine nuko byagiye bigenda nyine ni ibintu ngibi ni mvamo gusa ko mbere pe yarazaga tujya kubyina tujya mu makompetisi amwe namwe tugana n'ibizo runaka noneho warashayaga nawe warabyina twakoze akazi buri ariko yenda icyo ndi mu bungubu nyakuriyo mpano yanjye buriyo kuko iyo utaza kubariyo mpano yanjye ntabwo nakubona nabigiyemo nyuma y'imyaka ibiri itatu gutyo wow turi kugera ku musozo rero inshuti zanjye bakurikiye neza TV twari twasuye Bonny murabona ibintu afite hano twamusuye tugira ngo tumenye byinshi kuri Bonny ese ni muntu ki ese yavuye kuki agira kuki twasanze afite n'indi mpano yo kuririmba numvise gazi kuririmba izuba rirarenze yabiririmbye numva nanjye ubwanjye bengese ku mutima pe turi kugera ku musozo Bonny twagira ngo tukubwire rero gira ikintu utubwira cya nyuma mbere yuko dusoza niba ari mesaje waha abantu niba hari ukubatera yambu ya nyuma icyo tubwira cya nyuma maze dusoze murakoze cyane gusa icyo nabwira ni kimwe ni uko mbashimiye kuba mwantekereje buriya u Rwanda ni rugari cyangwa ni ngari kuba yenda mwafashe umwahatiye kadusore karakajama cyangwa karagasirimo kari hariya nukamwitekereje ntavuze ngo reka mbatumire iki ni cyo kintu cy'ishimwe cyagerageje buriya ikindi
bose nabwire ndabadukurikiye nuko nyine icyambere cy'ingenzi nuko ugomba kwikora mu byo barimo byanze kunze ngo nzagurikizagurikizagurki kikagera mu magambo ko nguko ugasanga nta kigeze ahubwo byakaba byiza ukivana ibyo byose ati reka statingira ahangaha reka nangira ahangaha yenda nimba ari tuvugende ari nk'ubworozi bugiyemo cyangwa ari nk'ubuhinzi runaka kubera kiye ko byanze ukunze igihe tugezemo ahangaha hari imirimo buriya ishobora kuba iramba akaba ntitaramba buriya kuko isaha n'isaha iby'ubuhinzi ni ibintu bibi bihora biseko bihora bizenguruka umunsi urahinga iki ngiki kikanga ejo ukaba wateka kireka fata iki ngiki uwo niwo mwuga wonyine usanga nkora ni kimwe n'ubworozi buriya ubworozi nabwo bigenda uko nguko ubucuruzi nabwo wagiye ucuruza yenda takataka iki bikavaho ukaba wateka inshuro igiye kuri diyesi runaka iki ngiki nabwo ukagenda ubijyamo byose ukabona ko bisa nk'ibyo ariko byose ubwo ntiwajya mu gifundi ngo ngo ngiye kubaka ejo mujye mu gikadisha nyine ni bisaba etape rwose ubanza kujya kwiga nkamenya nimba yenda ucuruza yenda kenkari yenda bisaba ibi ngibi ngiye wenda gucuruza amapiyesi bishaje yenda moto ijya ngo ikiri ngiki nabwo ni ukwiga ibintu byinshi cyane icyo ushaka kubwira abantu wenda twikenda n'anasoza ni uko mbashimye kuba wese wese ateze amatwi abanze akora icyo umutima w'umutegetsi kenzi ko byanze bikunze buri muntu wese afite icyiza cye mu mutima we n'ikintu kiri mu mutima we yari akunze ko icyiza kizayanza yes rero icyo cyiza kibafasha kuba batera imbere bagishyire mu mategeko yes murakoze cyane rero abakurikiranye neza tv twamushimiye kuba yaduhaye natwe umwanya wacu umwanya wo kugira ngo tuvugane nawe icyo tubibutsa jya kuri ako kantu gatukura ukandi subscribe share, comment, like, kandi muzamudukurikirana cyane kuko tubafitiye byinshi. Ciao.